Icyo umugabo Ndayifite, ndayifite, jyewe ndayifite. Iyi ndayifite. Umugabo arasaze we. Ndayifite. Wasanga ari umusazi ashaka kugutera Jye n'amabuye. Ndayifite, jye ndayifite, ngaho iparitse. Ah, wa mugore, ubundi ushaka iki? Ushaka iki? Shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro, shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro yacu twumve. Bo ndaje nsanga ari kwigaragura, ariko buriya ndabona igikenewe ari uko umuntu yahamagara. Amezi 3 yonyine. Ehe, umva ukuntu arimo kuvuga, ushobora kuba ari amashitani. Ngwino uyitore, ngwino uyitore. Ntabwo mpazi, ngwino, ntabwo mpazi, ntabwo mpazi, ngwino uharebe. Ntabwo mpazi, ngwino Ako se uharebe. Reka nkwereke. Ayiwe! Ngwino uharebe. Ntabwo mpazi, ngwino uharebe. Ayiwe! Baze bahurure. Uri kotswa n'iki? Uri kotswa n'iki? Ndahiye. Uri kotswa n'iki? Ndahiye, ndahiye. Hano ibi bintu bijya kuba. Sha mama. Ibi bintu twari turi hano tugiye kubona yari yitwaye mu modoka, tugiye kubona tubonaga aragarutse inyuma araparika, ingofero yari ayambaye yayishyize mu modoka, arangije tubona aryamye gutya avuga ati: "Waje ugatoye, waje ukayitora." Telefone? Oya, nta telefone ahari afite. Nta telefone afite uyu muntu. We wari umusaza, we wari uhari ukuntu Igihe nari mpari nari ndimo mbere. Yasohotsemo ayirukanka. We asohotsemo asa n'umuntu wirukanka n'ubundi, ariko ageze hano ahita akuramo ikigofero ayijugunya hariya mu modokari, ayijugunya hariya mu modokari, tujye kubona tubona yikubise hano. Byagenze gute se? Uyu muntu ni umutware wawe? Ni ibiki? Ni umutware wawe? Uyu muntu yarankoreraga, noneho nyuma nza kuza urangije nkura mu mujyi, nza kuza kumuhamagara ngo aze amfate mu gutaha. Arangije uyu mutipe yaje guhita nkuranaho telefone anshyira. Nakubwiye ngo urumva maze amezi 3 narakubuze, ubu ndagufashe. Kwishyura. Ntabwo uzabinyishyura kuko ndagufashe, uri umujura wowe. Nkwizere nkuvane Nyaruguru nguhe akazi, nurangiza Aho uri unyibire imodoka wawe. hose. Nta n'isoni. Aho Sinamuvanye uri mu cyaro. hose. Namuvanye Nyaruguru, ndamufasha ari umukene, araza muha akazi, none anyibiye Uzagenge imodoka. nzabikwishyura. Nta soni. Muze murebe. Icyo ni iki? Muze murebe. Turamuvugisha. Itonde gato. Turamuvugisha kugira ngo abashe Ni ikintu barimo kumuteza. Wasanga yanayibye, byashoboka wasanga yanayibye, nzamenya iby'iki gihe. Arayifite nyine urumva. Si ibirozi habaye icyo nanjye byanyobeye. Shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro, shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro yacu twumve. Shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro, shyiraho mikoro mwana, shyiraho mikoro yacu twumve. Ntabwo kiri kwaka. Yes, welcome once again, ladies and gentlemen. Ngwino uyitore, ngwino uyitore. Ntabwo mpazi, ngwino, ntabwo mpazi, ntabwo mpazi, ngwino uharebe. Ntabwo mpazi, ngwino Ako se uharebe. Reka nkwereke. Ayiwe! Yes, ngira ngo ni ahangaha twari twakubwiye, aho ngaha ntibwabaye iki? Musaza, hano bigenze ute wa? Uno mugabo avuye muri ino modoka, arangije amera kuriya, bigaragara ko afite ikibazo mu mubiri, ariko ntabwo wapfa kukimenya. No se nawe byabaye bireba? Bo ndaje nsanga ari kwigaragura, ariko buriya ndabona igikenewe ari uko umuntu yahamagara. Amezi 3 yonyine. Ehe, umva ukuntu arimo kuvuga, ushobora kuba ari amashitani. Genda urebe none, genda wumve. Yes, mukecuru we hari ibintu wabibiziho? Oya, tumubonye ahita aryamye hano. Nawe nibwo ukibibona? Ngeze hano nonaha nibwo mpageze. We nabyuze. None se byatangiye gute? Njye mvuye hano kuri Antoriye, niho narindi reba mfite metero nari ndi kudoda. Yes, ngira ngo ni ibintu bibaye mu kanya gusa, ntabwo mbizi. Ntabwo mpazi, ngwino uharebe. Ntabwo mpazi, ngwino uharebe. Ayiwe! Twahamagaye. Urimo kuvuga wowe gutanga icyo gitekerezo? Ndumva umuntu yahamagara abayobozi, ko njye nari ndimo hariya, nari nguze agacupa ndi kunywa, noneho nsohoka ndi kuri phone ndi kuvana n'umuntu. Ewana, uyu mutipe kabisa azanye imodoka gutya ahita azaparika hano buhoro buhoro. Noneho njyewe kwa ko nari mpagaze hano neza, ntangira ndi kuvugira kuri phone. Sha, mbona tipe atangiye kwishima mu mutwe, akuramo ingofero ayikubita mu modoka. Mpita negera ku ruhande, ndi kumwe n'undi mugabo, mpita mubwira nti egera ku ruhande. Sha, ahita yigaragura hano hasi, asota imigeri imodoka, avuga ngo ngwino uyitore, ngo Ndumva ndayifite. Amagambo menshi ari kuvuga, bimeze gute? Ari kuvuga ngo nzakwishyura, ibintu Ntabwo nk'ibyo. tubizi. Urebye uno mugabo ashoboye kuba bamuroze. Ariko bavuga ibintu byo Nari maze amezi angahe ntahembwa jyewe? None byagenze ute? Buriya bitewe n'ukuntu ari kuvugana n'ibintu bimurimo, ari kuvuga ko ari Ayivuyemo ahita Ayivuyemo ahita yikubita hano, ingofero nyine ajugunya hariya. Ahita yikubita hasi ingofero. Ingofero ahise yijugunyamo hariya, ahita yikubita hano. None ubwo ngubwo asa aravuga ngo namubabarire, ngo naza ayitore. Ngo iyo ngiyi hano naza ayitore. Noneho ino modokari yari yayivuyemo, ndi Iyi kubona. modokari niwe wari uyitwaye, ayivuyemo. Ayivuyemo tureba. Ubwo se afite ikihe kibazo ko tubona Nyine kuvuga cyane? Ikigaragara cyo ashobora kuba ari nk'umuntu yahemukiye cyangwa akaba ariyo yibye, kuko we ikigaragara cyo ni uko avuga ngo ngwino uyitore, ngo mbabarira, asaba imbabazi. Nuko we byatangiye nawe bireba? Oya, ntabwo nabirebaga, mugeze none. Ni ukuvuga ngo ubu tugiye kubona tubona araparitse avamo, amajije kuvamo tubona arimo kugaragurika hasi, ariko arimo kuvuga ngo ngwino uyitore. None se yari yitwaye? Yari yitwaye, niwe wari Aje yitwaye, noneho ageze hano imodoka yari igeze imbere gato, agaruka buhoro inyuma. Twari turi mu modoka hariya muri ya coaster, atangira kuvuga ngo ngwino uyitore, aryama ahangaha ariko arimo. Abana b'amezi angahe? 7 utanyishyura. Ashobora kuba afite ikibazo, ariko wenda bataramwishyuye, ndi ko bavuga ibintu byo kutamwishyura. Afite uwo bahanganye nawe, yamutwariraga abana ku ishuri, ngo amezi 7 atamwishyura. We wabirebye bitangira? Yamanuye imodoka arayisunika arayizana. Niba wanyitura mama Dive. Urumva nyiri imodoka niwe ukoze ibintu. Sha, buretse mama Dive, nzabikwishyura, nzabikwishyura. Cyangwa bamuroze. Umva, njye nari ndara ndi kunywa agacupa, nsohoka noneho ndi kuri telefone. Sha, uno mutipe araje aparika ino modoka hano, noneho abanza kwishima mu mutwe byataje, arishima. Noneho ngira ngo wenda ni kwa kuntu umuntu nyine aba aparitse, ariko nabona uburyo aparitse imodoka nkabona ntibisanzwe. Ahita asohoka, nari mpaganye n'umugabo hariya, ahita asohoka, ahita akingura umuryango, ahita akubita umugeri, ahita aryama hano hasi, atangira kuvuga ngo ndayifite, ndayifite, yisararangura, hano yaciriye n'urufuzi. Mpita rero mvuga nti reka mpamagare byibura abantu baze bahurure Uri barebe. kotswa n'iki? Uri kotswa n'iki? Ndahiye. Uri kotswa n'iki? Ndahiye, ndahiye. Hano ibi bintu bijya kuba. Sha mama Ibi Dive, bintu twari turi hano, tugiye kubona yari yitwaye mu modoka, tugiye kubona tubona aragarutse inyuma araparika, ingofero yari yambaye ayishyize mu modoka, arangije tubona aryamye gutya, avuga ati waje waje ukayitora. Telefone? Oya, nta telefone ahari afite. Nta telefone afite uyu muntu. Telefone ishoboye kuba hano Uretse mu modoka, gatoya. ntabwo turajya. Ntabwo turagera. Nzakwishyura mama Dive, nzakwishyura. Amezi 7 utanyishyura, nanjye amezi 3 mpuye n'ibibazo, niba unyituye. Ari kuvuga ngo handitsemo ngo Nzabikwishyura, nzabikwishyura mama Dive, nzabikwishyura. We wari umusaza, we wari uhari ukuntu Igihe nari mpari nari ndimo mbere. Yasohotsemo ayirukanka. We asohotsemo asa n'umuntu wirukanka n'ubundi, ariko ageze hano ahita akuramo ikigofero ayijugunya hariya mu modokari, ayijugunya hariya mu modokari. Tujye kubona tubona yikubise hano, tujye kubona tubona yikubise hano. Alo? Uri hano hirya kwa Eric. Alo? Umuntu uvura? Hari umuntu uvura ya Kinyarwanda? Arahari. Mwese muramuzi? Turamuzi. Ajya ahita no kuri televiziyo. Turamuzi. No kuri televiziyo ajya acaho? Yego. Oya, ubwo ni umuganga gakondo. Ntibamujyane ashobora kumuvura bigakira, bikagenda. Yamuvura. Ni Bweramvura aho tagisi ziturutse kwasiteri ziturutse Nyabugogo zihagarara. Bimeze bite mama Divi? Umuzi gute mama Divi? Uri gutitira. Oya, ndagira ngo shyireho parirere. Alo? Bimeze bite? Wijya kure, umuntu urumva afite ikibazo, mfasha neza gato. Alo? Amwibye imodoka. Mwaza ngo Ibweramvura. Ibweramvura hari umuntu urimo kuvanga ashaka mama Dive afite imodoka mbona iparitse hano y'imodoka ya vatiri. Yaramukoreye arayimwiba. Ni plaque ndabona yanagonze. Byagenze gute se? Uyu muntu ni umutware wawe, ni ibiki? Ni umutware wawe? Okay, turumva uri hafi yaho, niba uri hafi yaho ngaho banguka tumenye ikibazo gihari. Sawa. Mama Dive araje. Urumva ko ariko jyewe nkimara kubona numvaga avuga ngo jyewe ngwino ufate imodokari yawe, ngwino ufate ngiyi hano. Nahise mbwira abo twari turi kumwe ntashobora kuba bigaragara ko uyu nguyu yaba yibye, ni umuntu umushikishije kuko ntabwo ari umuntu waba atari 7. Arimo kubisobanura. Utarishyuwe ninde? Ni uyu nguyu. Arimo kubivuga, arimo kubyivugira nawe ubwe. Bigaragara ko wenda yatwariraga iyi modoka yaramwambuye, undi imodoka yiwe akayitwara, noneho wenda uwo muntu akaba ariwe wamurogesheje. Yashatse kwiyishyura, urumva arabisubiramo nawe arimo kubyivugira. Nk'uko murimo kwibona ahangaha turi, nk'uko murimo kwibona uyu mugabo, bamwe mu baturage tuhasanze batubwiye ko yari arimo gutaka avuga ngo mama Dive, mama Dive. Ntabwo twe twamenya ati ni iyihe mpamvu itumye uyu mugabo aryamye ahangaha. Ku murongo wa telefone tumaze kuvugisha uwo mubyeyi, imodoka ni telefone ubwo twe tumaze kuyikura mu modoka. Reka turebe niba ari buze kuhagera tubashe kumenya se amakimbirane baba baragiranye ni ayahe, ni iyihe mpamvu iteye kuba uyu mushoferi yaba ari ahangaha aryamye. Turekere kumwe n'abanyamakuru bagenzi bacu nabo bagira icyo bababwira. Yes, nkuko byumvikana wenda urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Urabona abaturage bateranye hano, urumva bafite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, bari kwibaza se ni ibiki byabaye hano, ni ibiki byabaye. Urumva ko byanze bikunze ubahisha abaturage bashobora kukubwira wenda ukuntu bimeze muri rusange, ariko bakavuga ati uno muntu ashobora kuba bamurogesheje cyangwa bamuterereje indi myuka ya sekibi, wenda ugasanga ari ibintu byabaye wenda bitunguranye. Bari imodokari yayiparitse ntabwo wamenya ibyabaye, ariko abaturage bari kuvuga ati wasanga ari ibintu wenda bamuterereje, wenda imodokari yarayibye, kuko ari kuvuga ati ntabwo bamwishyuraga, wasanga wenda yaniyishyuye wenda muri ubwo buryo agatwara imodokari akaba ahise ayiparika ngaha muri kaburimbo. Ngira ngo wenda Njye nuko nkuko mbyumva, ariko wenda reka dutegereze uwo nguwo, uwo mama harya ngo ninde? Ubwo yari Mama Divine. Mama Divine, reka tumutegereze, wenda aratubwira ukuntu byagenze kuko niwe yakoreraga. Yes, ngira ngo Ni njye Mama Dive narinje. Niwe Mama Dive? Ni njye waruje, ni njye witwa Mama Dive. Uyu muntu ndamuzi, ni umushoferi wanjye. Iyi modoka ahubwo maze amezi 3 nari narayibuze. None rero sinibaza ukuntu mumubonye hano yakoreye impanuka hano, nihe yayikoreye? Yaparitse agwa hano. Wa muntu wanjye azi utuntu kabisa. Nari naravuze yuko nzamubona yajya hehe, ahantu hose nzamubona. Yarayikwibye? Uyu muntu yarankoreraga, noneho nyuma nza kuza orangetse nkura mu mujyi, nza kuza kumuhamagara ngo aze amfate mu gutaha. Arangije uyu mutipe yaje guhita nkuranaho telefone anshira. Nakubwiye ngo urumva maze amezi 3 narakubuze, ubu ndagufashe, ntabwo uzabinyishyura kuko ndagufashe, uri umujura wowe. Mwizere nkuvane Nyaruguru nguhe akazi, nurangiza unyibire imodoka wawe nta n'isoni. Sinamuvanye mu namuvanye Nyaruguru, ndamufasha ari umukene, araza muha akazi, none anyibira imodoka nta soni. Ako waramwambuye, ureba ko waramwambuye. Ntabwo namwambuye, genda muhembye neza, nta n'ikibazo, nta n'ideni nari murimo, ahubwo yavugaga ko waba wanamuteje ibintu, abaturage bari kubyifuza. Narabimuteje. Tubwire twumve ngo ukira. Nari ngeze hano ruguru, asubiza imodoka inyuma gake gake, ageze hano ava mu modoka yishima mu mutwe gake gake, arangije ajugunya ingofero mu modoka, arangije ahita yitura hasi, arangije aravuga ngo vaho yifate, ngo ubundi ngo vaho yifate, ngo iyiparitse hano, ngo narayijyanye amezi 3, ngo ariko nyambuye amezi 7 nkujyanira abana ku ishuri. Wabyiyumviraga neza? Nabyiyumviye, narindi hano kandi hari n'abandi babyumvise. Njyewe uyu mutipe namuhaye akazi. Reka tukubaze, waruvuze ati wamuvanye Nyaruguru nyuma yo kukwiba, ati aho azajya hose uzamufata. Njye nari mbizi neza ko adashobora Ni igiki kuncika. wakoresheje kugira ngo uyu muntu abe Uyu nguyu impamvu nakoresheje gutya kugira ngo mufate, sibyo? Namuhaye akazi ngewe mu gihe cyo kunjyanira abana, hari abana afite bajya ku ishuri, nkazinduka nkajya mu kazi gushaka imibereho nyine muri izi Kigali. Noneho nza kuza guhamagarwa n'abarimu, barambwira ati: "Si imodoka yacyuraga abana irihe kitaje?" Mpamagara umukozi, ndamubaza bimeze gute. Uyu muhamagaye telefone ye yanga gucamo, ageze aho yanacamo abonye imuhamagara cyane ahita yikuraho aramboroka anshyira blacklist. Ikintu muzi bigezeho ndavuga nti: "Se uyu muntu ushaka kuzamubona gute?" Urumva njye naje kubiganiza umudamu dukorana mu kazi, aranga ati: "Nanjye ibyo bintu byigeze kumbaho, hari umuntu w'umumotari wankoreraga anyiba moto gutyo, ati ariko nza kuza hari umuntu waje kubimfashamo, sibyo?" Ati: "Umuntu ashobora kubigufashamo, urumva ukaba wabasha kugaruza imodoka yawe." Njye nabikoze gutyo, natanze ayanjye 500,000 kugira ngo mbone imodoka yanjye. No. Ndabyumva neza cyane ibi bintu umubyeyi yakoze, ibisambo byaratujengereje rwose. Kumva namuha imodoka ye ubundi amugirire neza. Yavuze ko namusubize. Ari kubivuga. Oya, we kubivuga ni uko byamushyikiye, byamugezeho. Urumva njyewe uyu nguyu n'amezi murimo, urumva yarabatwaye, namwishyuraga ku itariki 7, urumva nta deni murimo, namwishyuraga ku itariki 7, urumva itariki 7 nkamenya ngo muhaye amafaranga ye, sinigeze mwambura. Niba yarankoraga kuki ataje ngo ambwire ati: "Mpa amafaranga ye"? Amafaranga nemera ni ukwezi kumwe. Reka tugusabe ikintu. Amafaranga ukwezi kumwe muyo namuhemba. Reka tugusabe ikintu. Abaturage bari kuvuga yuko wowe waba waramwambuye. Ntabwo namwambuye, ntabwo namwambuye. Udashaka kumwishyura, none akaba ari wenda yari yihembye imodokari yawe. Imodoka amafaranga namuhembaga, imodoka yanjye iguze amafaranga namuhembaga, irayaguze, ntabwo na Okay, noneho umva dufashe, sibyo? Ubu tuvugana ni ikintu kimwe, sibyo? Turi hano nk'itangazamakuru, ubu tuvugana ibyabaye abaturage, mureka tubanze twumvikane ibyamaze kuba. Ni mama nde? Mama Dive. Mama Dive, ibimaze kuba byamaze kugera hose kuko urabona ko biri kuri kamera. Turashaka kumenya nk'itangazamakuru, uyu muntu ari bubyuka aha, ni igiki wakoresheje kugira ngo abe yafatwa nyuma yo kukwiba imodoka? Uyu muntu rero kugira ngo abyuke hano, urumva ngiye mfite umuganga, uwo muganga wabikoze nshobora kuba nagira iki namuhamagara akaba yagira ikintu akora kugira ngo uyu nguyu ave hano. Yaza akabikorera ahangaha ku karubanda? Oya, ubu twari twavuganye, urumva ambwira ko ari muri za Tanzania, kuko urumva hari n'igihe bamuhamagara akajya Tanzania, ntabwo ari umunyarwanda, aba mu Rwanda, akorera mu Rwanda, ariko ntabwo ari umunyarwanda, ni umunyatanzaniya. Ubwo rero urumva birasaba ko urumva ndi buhamagare. Turi bumuhamagare nda online. Oya, yabikora online. Njye nataye umutwe, sibyo? Mwafashe, sibyo? Muhamagare tubashe kumenya. Oya, niba uyu muntu Uramuhamagara se birakunda? Uramuhamagara uri mu Rwanda, ari muri Tanzania, birakunda? Ngenda muhamagara kuri WhatsApp, turakoresha WhatsApp, WhatsApp sibyo? Birakunda. Ariko ikintu umva, ikintu ushakamo kimwe, urumva, ndasaba yuko, urumva, wamfashe iyi telefone, urumva, njyewe ese arabasha kuvuga? Muze murebe. Icyo ni iki? Muze murebe. Turamuvugisha. Itonde gato. Turamuvugisha kugira ngo abashe. Ni ikintu barimo kumuteza. Muve mu nzira, muve, oya, muve mwe, munetse. Itonde. Munetse, mwigire hirya, mwigire hirya gato, mwigire hirya gato. Njyewe ni Amezi 2 atamwishyura? Amezi 7. Amezi 7. Amezi 7. Amezi 7. Amezi 7, arimo kuvuga amezi 7. Amezi 7 ya mwamu. Arimo guhamagara uriya muganga. Reka hamagara uriya muganga we, yaza abikemure, turebe ukuntu bimeze. Yesu Kristo wawe abazima. Ikibazo gihari, ababireba amezi 7, ubuzima ntaho buhuriye n'amafaranga, ahubwo nimwumvikanishe Mama Divine agira icyo abakorera, sibyo? Agira icyo abakorera. Noneho muri rusange, reka muri rusange twumve ukuntu bagiye kuvugana kugira ngo tumenye ngo biragenda gute. Barakwemeje musore wanjye. Allo, allo. Mwiriwe. Birebesha hano kuri kamera, ego. Muganga, nitwa Mama Dive. Nitwa Mama Dive. Uri hari akantu nyine wari wankoreye kwa muntu wari wantwaye imodoka, none ndamufashe. Hari ahantu mubonye ameze nabi, araryamye, abaturage bahuruye, bari kumbwira ngo namwambaye amezi 7 biki. Urabizi twarabiganiriye, yenda wamfasha, yenda nkareba yuko yabyuka, ariko imodoka yanjye nayibonye rwose, mbonye ibintu byawe bikora. Kuri kamera umurebe. Itonde gato ngufashe. Mwigire inyuma. Kugira neza, ndakugiriye neza, ngo nakwambaye amezi 7 yahe? Amezi 7 yahe? Amezi 7 yahe? Nakwambuye ko naguhembaga neza, ahubwo nanakomeza gutya nansaba imbabazi, noneho ndamukora ibirenze ibi, ndamukora ibirenze ibi, ariko Ntabwo ari ibyo, urabyumva gute? Urabyumva? Muganga, mwiriwe. Amwishyure abarukane neza. Allo, allo. Ego, uri kuvugana n'umwe mu banyamakuru bari hano. Yego. Mumeze mute? Ariko nanjye amezi yanjye. Nta kibazo, tumeze neza. Nyuma y'ibi byose tumaze kubona, uyu muntu aracyaryamye. Ese uyu muntu ni iki kiri bukorwe kugira ngo uyu muntu ave hano nyuma y'uko yaba amaze kwerekana imodoka nk'uko yarayibye? Ukwezi ni kumwe wigira 7. Ni ukwegerezaho kamera noneho. Amezi 7 ndagukorera ibirenze ibi. Ntabwo ndimo kumva iby'uyu muganga wanyu avuga. Muceceke. Mureke twumve muganga. Allo. Original. Original. Mwaretse tugakemura ikibazo mwa babyeyi. Allo. Umwegerezaho kamera, umwegerezaho kamera. Aho nzi harenze ahawe. Ntabwo ndimo kumva mama. Ngo iki? Nkagufata. Dore nguyu araryamye. Nkagufata. Abanyatanzaniya bacitse intege. Nzajya n'andi no mu Bushinwa nzagerayo. Wari utubwiye abantu bari gusakuza ngo iki? N'abanyanigeria ko bakora. Aho nzi niho henshi harakurenze. Tumwegerezeho kamera. Amafaranga. Dore nguyu na uribe ngo Ntazongere guhemuka. Ntazongere guhemuka. Ntazongere guhemuka. Namubabarira agenda. Nanjye ntibazongere. None se muga, Yego. harakorwa iki kugira ngo uyu muntu ave ahangaha? Ahangaha ni ukuvuga ngo ikintu ndi gukora, ndi kumukuramo ihembe nari namusubemo. Uri kumukuramo? Ihembe nari namwoherereje. Ariko mumubwire uwo mudamu hari 500 yari yampaye, mumusabe kubera igihe. Mwabantu mwe muceceke twumve. Uyu mudamu ngo ni ibiki? Hari 500,000 yari yansigiye ngiye kumushyikira icyo gisambo. Yayagusigiye 500,000? Umujura murebe ukuntu mumufasha asubize amafaranga yo yari bari banyishyuye. Izina rya Yesu. None ayo 500 yari yagusigiye ngo biragenda gute? Icyo gisambo kigomba kuyasubiza umubyeyi atakaza umwanya. Nimumurambike telefone muri ibyo bitugu noneho wari gukora. Sha mwa babyeyi mwe muceceke twumve pe. Ngo iki? Murambike telefone mu bitugu noneho mubwire ahaguruke. Mu bitugu? Mu bitugu gutya aho ngaho. Ni original we, turakurangira akazi kabisa. Arabirangira. Mama, ahubwo jya umpe nimero yawe. Nanjye yimesha. Hari abasambo nanjye guhaguruka. Ngira ngo murabibona arakangutse, wari uryamye hasi nyuma yo guhamagara umuntu. Ni igiki kiriya? Ikihe? Wamubonye? Ni ibiki? Ntacyo humura. Humura ntacyo bro. Byarangiye. Dore nyokobuja musohozanye. Sohoza nyokobuja ngo. So vugana n'uwo muntu wawe rero. Vugana. Alo? Urakoze rwose urantabaye ko mbonye imodoka yanjye, ndizera ko nta deni rwose ngusigayemo, nta kibazo dufitanye, ntacyo rwose urakoze. Imodoka yanjye ndayibonye, tuzahura nzakugurira akantu, ahubwo nzakurangira n'abandi abahemu nk'aba ngaba bajye bafatwa, nta soni. Urakoze rwose, nzajya nkubwira rwose wa mubyeyi. Ndagera nyokobuja. Ndagiye. Oya buhagaze. Buhagaze dore umeze nabi nawe. Ahubwo hari umushoferi, ndasaba umushoferi wanjye ikibazo ufite Kirazatandika.